Iyi radio mwumva ni radio Inkingi, Inkingi y'amahoro, ijwi riharanira ukwishyira ukizana kwa buri munyarwanda. Twariho tuvuga rero ko Gihanga yavukiye Rweya, ise akaba ari Kazi, nyina akaba Nyirarukangaga, umukobwa wa Nyamigezi ya Kabeja, ka kandi kari kimye mu mubari igihe kigwa ahahingutse. Nyina wa Gihanga akomoka kuri Kabeja. Nta kivuga ko hagati ya Kabeja na Nyirarukangaga nyina wa Gihanga hatarimo izindi mbyaro nyinshi. Icyo tubonye ahangaha nuko kwa gushaka gushyingiranwa hagati yabo gusa, hari bamwe batabikoze barimo ise wa Gihanga Kazi, yagiye gushaka kubakomoka kuri Kabeja. Aha rero bikanyibutsa abagize icyo bavuga ku kiganiro cya gatatu, bakavuga ngo Gihanga yari umuhutu, ni umuhutu abatutsi bashatse kubohoza bakamugira uwabo, ariko ubundi yari umuhutu. Aha ngaha ni umuhutu kuri nyina. Dore rero mbatekerereze uko Gihanga yageze Gasabo. Gihanga niwe wageze Gasabo, bari abandi bose akomokaho abashize ruguri iyo ngiyo. Kazi yamaze gupfa, Gihanga asigara mu gihugu cya Banyirarume. Banyirarume bakoboka kuri Kabeja. Hanyuma Banyirarume bamenyeshwa n'Indagu ko mwishwa wabo azabaca ku ngoma. Bashaka rero uko bazamwica ngo bamwikize hakiri kare. Gihanga abonye ko bamuhindutse basigaye bamureba nabi, yigira inama yo kubabisa mu gihugu cyabo. Akagira abagaragu batatu baraguzaga umutwe, aribo Gakara, Nakazigaba na Gaho, ababaza uko azabigenza. Ubu rero reka turebe uko Gihanga yavuye Ruguriyo mu bari Rweya utari rw'Ikinani akagera Gasabo. Bukeye kare baza kumubwira Indagu. Gahu ati: Rutera nzuzi rwa Nzunga nararanye inzozi mu nzu umu, dore umugabo uzarya ibihugu by'abandi bami kandi atazabyishyura. Abandi bati: waraguye neza, nimuhoji dushyire nzira tujye kwereka Gihanga ibihugu bye. Barahaguruka rero n'inka zabo n'abagore n'abana, baza Ubuganza bwa Ruguru ya Muhaji, baza baragiye inka batunzwe n'umuhigo w'inyamaswa bagendaga barasira muri ayo mashyamba. Bageze Gasabo barahatura barahatinda. Umuntu bagiye kumwereka ibihugu azigarurira ariko bajyanye n'inka zabo, nta nubwo bahereye ko bagera Gasabo, bahageze bitinze, barahagera barahatinda, kandi bari bagiye kumwereka ibihugu azigarurira. Ibyo ngibyo ariko turaza kubigarukaho dufashijwe na Alexis Kagame,
dusuzuma ibinyakuri hanyuma n'ibinyoma muri uyu mugani wa Gihanga. Gihanga yaje kuva Gasabo ariko yarahatinze rwose, ndetse imfizi ye Rugira n'ingizi n'isumba yayo ingizi arabihasiga bikomeza kuragirwa n'abaziga ba mu ishyamba rya Nyamigina. Aha hose ni Gasabo. Ubushize mu kiganiro cya kabiri cyangwa cya gatatu hari aho bambwiye ngo Kagame avuga ati Gasabo iri ahantu umugezi wa Nyabarongo uvira muri Muhazi. Barambwiye bati ntabwo ari Nyabarongo, ni Nyabugogo. Ariko mu nganji karinga handitsemo Nyabarongo koko, ariko baribeshye ni Nyabugogo. Reka turebe rero ukuntu noneho Gihanga avuye I Gasabo amaze kuwatinda. Gihanga araboneza aza ubwanacyambwe bwose. Ubwanacyambwe ni iriya ntara ikikije Kigali. Umurwa wa Kigali uri mu bwanacyambwe. Yambukira Nyabarongo mu cyambu cya Nyaruteja, akomeza Induga yose aragiye inkaze, aragenda agera mu Bungwe. Bungwe arashengerera umwami waho Rwamba wari utuye mu Gisi cya Nyakizu. Tugeze za Butare rero mu bisi bya Huye. Gihanga ngo abigisha gucura n'ibindi bikoresho byose bituruka ku bucuzi. Tuzareba nimba abene ngo batari bazi gucura, dore ko aribo bari banafite na wa mutwa wari uzi kurwana cyane witwa Gamba. Ibyo tuzaba tubireba nyuma. Acurira Rwamba ibyo ashatse byose. Bukeye Rwamba amushingira umukobwa we Nyirampirangwe. Ahangaha Gihanga yanze kuhava. Sebukwe yashatse kuhava, sebukwe aranga. Noneho baba pfumu be baramubwira bati igire ikiragi. Noneho tuvuge ko dusubiye iyo twavuye kugira ngo bakuvure. Gihanga yigira ikiragi, sebukwe noneho aramwemera aragenda kugira ngo aje kwivuza. Aho gusubira inyuma iyo aturutse, reka turebe uko yakomeje urugendo rwe. Aho gukomeza rero inzira y'I Burundi, Gihanga aravunura agaruka Ruguru. Bambuka Mwogo yo mu Bufundu bagera mu Bunyambiriri. Bahageze bavumbura impongo y'umweru bita Ingabe. Abapfumu bati tuyikurikire ahijya hose kuko atari inyamaswa isanzwe. Bayihiga iminsi myinshi muri iryo shyamba ariko ntibayica. Bagize batya babona barasutse mu Kinyaga, hakaba hari himye umwami witwaga Ngabo. Igihugu cye kigafata hakurya ya Rusizi no hakuno yayo. Gihanga muha amaturo barashyikirana cyane, ndetse Gihanga arongora Nyangobero, umukobwa wa Ngabo uwo nguwo. Kandi ubwo nurya Nyirampirangwe
avanye kwa Rugwamba mu Bungwe nawe bari bakiri kumwe aba arongoye umugore wa kabiri Nyirangobero hiryo mu Kinyaga za Cyangugu ukeye gihanga arahaguruka azamuka ku nkombe y'Ikivu yo hakuno ni ukuvuga yo mu Rwanda yerekeza Ibugoyi abonye ageze hafi yo kwa Jeni rya Rurenge umwami w'Abasinga abanza kwiyimikisha abo bari kumwe baramwimika agerayo ari umwami yambaye ishyira n'impu zingwe Jeni aramuzimanira Gihanga nawe amuha amaturo mu byo yamurushaga ubwo Jeni yari kuri Rwerere rw'Ibugoyi ari we mwami w'ibihugu by'Abasinga Gihanga ahamara iminsi nanone arongora Nyamususa umukobwa wa Jeni ari we nyina wa Gahima na Sabugabo na Mugondo Nyamususa azana n'umuja we Nyirampingiye Gihanga amubyaraho Rutsobe nubwo tuzayibona mu minsi iri imbere Abatsobe bakomoka kuri Rutsobe n'abantu bari bafite umurimo ukomeye cyane ibwami cyane cyane no mu birebana n'ubwiru kandi Jeni uyu ni umuhutu ntabwo ari umututsi uriya ngabo watwaraga Kinyaga byantangaza nawe atari uwo mu bwoko bwa reba abantu bon reka ibyo twibyihorere twikomereze ingendo za Gihanga Gihanga basezera kuri Jeni mu Bugoyi aza Rwankeri yose yururukira mu Buhanga arahubaka bavuga buhanga bavuga ko mbona ari iwanyu mu Ruhengeri bavuga ngo iki aho nahaganize hafi ya Rwankeri rwose Buhanga ntabwo nubwa mbere mpumvise bo ubwo rero avuye mu Bugoyi ageze Rwankeri yururukiye Buhanga arahubaka aharemera rero ingoma ze z'ingabe za mbere yitwa Rwoga yari imeze uko karinga imeze ubu niyo bita barengura ubibi na Cyimu Mugizi na Butare ingoma y'ingabe Rwoga izina ryayo riva ku ijambo ryo kogera ahangaha Kagame asobanura Rwoga Cyimu Mugizi Butare icyo bivuga na barengura ubibi ibingibi turumva ibyo icyo bisobanura ni ukurenga imbibi z'ibindi bihugu akajya kubyigarurira reka iki gikato gisimbuke twikomereze bavuye mu Buhanga bagenda ubugarura banyura mu Kibali basubiza iyo mu Buriza bagaruka mu Buganza hahandi bari baraturutse bagumya kwiragirira inka zabo ariko ubwo Gihanga yari umwami kwa kundi yaravuye ku bututsi bwa base na basekuru yari yarigize umwami agiye kugera mu Bugoyi bwa Jeni nuko
kuva mu Bugoyi arambagira amajyaruguru y'u Rwanda n'abagore be bose agaruka ha handi bari baravuye mbere yo kujya Gasabo. Rimwe rero bageze I Gatsibo Gihanga abageze mu zabukuru atanga abami mu bana be bene Nyamususa Nyamususa uyu ni mwene Jeni uko ari batatu bagabana ingoma Gahima agabana iy'u Rwanda rwabo rukuru izina ry'umwami yitwa Kanyarwanda Mugondo agabana Ubugesera izina rye ry'ubwami yitwa Kanyabugesera Sabugabo agana Indorwa izina rye ry'ubwami yitwa Kanyandorwa ariko ingoma zabo baziherwa Inyamirembe ya Humure na Mutara bituma haba imfura y'imirwa yabo bene Gihanga abandi naba Kanyabungo yari yarabyaye kuri Nyirangabo niwe ukomokaho ababami bo mu Munyabungo no mu Bupfurero ubu ngubu ni muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo na Gashubi wabyaye abami bo mu Bushubi na Rutsobe sekuruza w'Abatsobe bacu na Gafomu we ntitwigeze twumva icyo yasize Gafomu ntabwo twigeze twumva icyo yasize ngeze aha rero nagize nti reka twiruhukire mu mutwe turuhure mu mutwe kuko ntawahora mu bintu bikakaye aha ngaha niho inganji karinga ishyira umugani w'inkomoko y'inka inka zatutse urebe ko ibyo umugani aba ari umugani koko inka bari basanzwe bazifite kuva na burya bwa ryari ariko ubu ngubu hagiye kuza umugani uvuga ngo inka zatutse akose padi sinzi niba uzabigeraho Gihanga yavuye Gasabo arazamuka hanyura za Butare agera Bufundu agera Icyangugu muri za Rusizi arazamuka agaruka za Kibuye agaruka mu Bugoyi arongera aramanuka mu Ruhengeri none se ntabwo mbyumva icyo gihe yagendaga mu gihugu kitari icyo yagendaga mu bihugu by'abandi nta nubwo bamurwanyaga nibura ngo bavuge batuye umuntu uragenda avuga kwa umwami mu gihugu cyacu urumva umugani hari nuko ari umugani icyo kibazo umbajije ndagikunze cyane kugeza ubu narakibajije nanjye ariko ibintu byo kurwana tibyabagaho byari bitarabaho pe nagize ntya nibuka ukuntu abitwa abantu abahutu ba mbere baje bakasanga abatwa bakagirana amasezerano yuko bamwe bazajya bahiga abandi bagakonda ntabwo bigeze barwana n'iki gihe ibyo kurwana ntibyabayeho abantu bari bake amashyamba ari menshi uwo niwo mwanzuro nagezeho ku buryo abantu barigenderaga rwose ubu rero ndashyuha guvwe ibintu byo kurwana tuzabigeraho byahereye kuri Kanyarwanda kubera ngo Kanyarwanda yaragabanye n'abavandimwe baragabana ariko akagomba kuba umukuru muri bo hari ukuntu bagombaga kujya bamwubaha bakamwoherereza n'amaturo noneho nabo bigira abakuru barivumbura bati twese tubareshye twese dukomoka ku mubyeyi umwe ujya kuvuga ngo uraturuta uturute uturusha iki nicyo gihe intambara zatangiye tuzabigeraho
nao unda hangaha abantu bari igendaraga yari amahoro masa. Iki gitekerezo cy'inka rero reka tugisimbuke twikomereze ibya gihanga. Iki ni cya gitekerezo kivuga ngo inka zakomokaga mu nyanja noneho umunsi umwe rutenderi imfizi yazo ije ifite ibisabo ku mahembe gafubi arayikanga izari nyuma ya rutenderi zisubirayo hanyuma izari zaje mbere ya rutenderi abanyarwanda barazigumana ariko inka zari zisanzweho nka biriya bitabo by'abariya barimo mu nyakinama navuze haraho nabonye ko inka zari zizwe mu Rwanda rwose kera cyane na mbere y'umwaduko w'abanyiginya abanyarwanda bororaga. O Kagame rero akavuga ati iki uyu mugani w'inkomoko y'inka bishobora kuba wenda byaratewe n'uko mu Kinyarwanda cya kera inka bazitaga inyoge koga. Noneho rero kwitwa inka uhanza ngo ari ikintu cyavuga. Noneho ijya abantu bicaye iruhande rw'iziko ku mugoroba umwe ari gucuranga umwirongi bakajya guhimba icyatumye inka zitwa inyoge none wakaza ibi bintu. Reka tubyihorere tugere ku kintu gishimishije cyane aho Kagame agira ati Alexis Kagame muri uyu mugani wa Gihanga twemera iki tureke iki ibyo bikaba bihuje n'icyo kibazo wari umaze kumbaza nyine. Kagame rero akagira ati ibya Gihanga byuzuyemo umugani ni ukuvuga amagambo y'amahimbano adafite ishingiro ryo kwemerwa n'umuntu uciye akenge. Igisubizo cyawe Padiri Alexis Kagame atangiye kugisubiza. Icyikubitiro kitakwemerwa n'umuntu uzi ubwenge ni buriya buhanuzi bw'abapfumu be. Umunyarwanda ujijutse wese zi imigenekereze y'abapfumu itagira epfo na ruguru. Ibyo by'abapfumu rero nta kubyemera. Ikindi cya kabiri nabonye Kagame agakomeza agira ati tugomba kwibaza niba urugendo ruriya rugendo rwose yararukoze ruguriyo Gasabo uko wabivugaga mbega ntawabyemera. Agakomeza avuga ati kuva Rweya ruguririya urutare rw'ikinani kugera mu Bugoyi urwo rugendo ntarwo Gihanga yakoze nta kintu na kimwe kibyemeza. Ubwo rero Kagame akagira ati naho uhereye mu Bugoyi ugaruka mu burasirazuba bw'u Rwanda hari ibintu by'urwibutso rw'uko Gihanga yahigeze. Mu majyaruguru y'u Rwanda kuva mu Bugoyi kugeza hariya hari ibintu udashobora guhakana ko Gihanga byemeza rwose ko Gihanga yahigeze. Reka dukomeze nko mu Buhanga ko mu kibaya cya Mukungwa mu ntara ya Buhoma Rwankeri hari ikigabiro cyerekana aho
yaratuye. Nyamara icyo kigabiro si cya gihanga ubwe. Ni urugo rwahubatswe ku ngoma ya Yuhi wa kabiri Gahima wa kabiri ku mpamvu yuko Gihanga yari yarahatuye akaba yari imiterekero agira ngo Gihanga garuke mu nteko y'ingoma kuko abiru bazi ko ingabo ya ingabe ya mbere ya Rwoga ariho yimikiwe kuva kuri iyo ngoma ya Yuhi wa kabiri Gahima wa kabiri urwo rugo rwa Gihanga rwagumyeho iteka ingoma ihari y'uwo muhango yitwa Ruhinda niyayo yindi yitwa Igikwiye imfizi yahaterekewe Gihanga yitwa Rugaruramashyo ikaba mu ngizi zaharemewe uwo muhango nyine rwubatse iruhande rw'umugezi Gihanga yuhiragamo witwa Gipfuna aha hantu rero mu buhanga hari ibigabiro ibyaho Gihanga yatuye akaba ari Yuhi wa kabiri Gahima wagiye kuhatura nawe ari ibyo guterekera kugira ngo ingufu n'ubushobozi bwa Gihanga nawe bimubemo ashobore kuba umwami ukomeye bigeze mu kibari hari umusozi wa Kabuye n'uwa Kangombwa icya mbere ni ikigabiro cya Kangomba ntawo muri icyo gihugu utazi ko ari cya Gihanga byongeye kandi hari ibiti byo muri ibyo byo muri icyo kigabiro ntabwo ari ibiti bizwi kuri ubu mu Rwanda hambere baragitemye bagishakamo imbaho zo kubazamo imiryango n'ibindi gutsinda ibyo biti biba mahane akomeye naho bimariye kugwa ntibashobora kubibaza kuko byari ibibugu byarahitiranyije ntabwo n'imisumari yashoboraga kubipfumura numvise Padiri Dobecker wabyitegereje neza avuga ko ari imishishi yo mu ishyamba rya mbere na mbere ritaracibwa mu gihugu rwagati ibiti byo mu ishyamba rya mbere na mbere ritigeze rikorwaho aho ngaho ni mu kibari ku musozi wa Kangomba nayo Kabuye ni umusozi muremure ugabanya kibari n'ububeruka bwegamye ku ngezi ya Rwondo uwo musozi na rubanda rwose ruzi ko ari ahantu hahanyacyubahiro ha Gihanga reka rero werekeje mu by'ubwiruho wasanga Kabuye ifite umuhango w'iremezo mu mizi y'ubwami ntawashidikanya na busa ko Gihanga yagombye kugera kuri Kabuye ukurikije iyo mihango y'ubwami n'imihango yindi yo mu bwiru yerekeye igihugu cyose Kagame rero Alexi arahamya ko hagati y'ubugoyi na ruguru biya umubari aho ngaho Gihanga yarahabaye ahandi hose ataraho padiri hariya wavuze muri mu kibari na Kabuye mu kibari buriya ni hariya za Gakenke na za ahantu hari paruwasi ya Nemba ukambuka kurya harya buriya hose ni mu kibari kuko uryo uzamutse kuri paruwasi ya Nemba ukarenga inyuma ugeze kuri Kabuye
ni muri iyo cyane rero ni harya mu gakenge muri za nyarutuvu naho ngaho kugira ngo wenda abantu badukurikira bumve ahariho ye aha rero Kagame atanze ibimenyetso byerekanye byerekeranye n'amateka rwose byerekana ko aho hantu gihanga yahabaye kandi akagira ati yo bibi bihimbano biba byararigise biba byararigise na ahantu hanyaburanga na ahantu hari ibintu byaranze amateka noneho rero akagira ati dore ikindi kimenyetso gikomeye kitweraka ko hari ahantu gihanga yahabaye noneho rero turebe indi nzira yashobora kudusobanurira ko gihanga atazereraga muri ibi bihugu ari nk'umushumba ukomeye ugendana inka ze byonyine ahubwo akaba yarahoze muri ibi bihugu abifitemo ijambo risumbye uko abanyabitekerezo babivuga ukuntu yabirambagiragamo ari umwami ibyo ngibyo nzabishakisha mbisobanukirwe numva uko byari bimeze ubwo bwami aho yari yarabukuye icyo gihugu aho yari yaragikuye kandi atarwanye kuba atarwanyeho narabisomye hanyuma ubwo mu kiganiro cya gatanu cya gatandatu cya karindwi nzaba nabibonye iyo nzira Kagame atubwira ati iyo ntawashidikanya rwose ni inzira y'ubwiru inzira y'ubwiru niyo yerekana ko gihanga yabayeho kandi ko yabaye hari ahantu mu majyaruguru y'igihugu akagira ati ubwiru uzabugaye ikindi uzabugaye kuba butazwi na bose ukagira uti ubwiru bugenga ubwami bugenga igihugu cyose kandi abaturarwanda bose abaturage ntibemerewe kubumenya ibyo ngibyo ushobora kuzaba uri mukuri ukongera ukagira uti ubwiru niyo nkingi ikomeye y'ubwami kandi ubwami bwakoze ibibi byinshi uhereye aho ngaho ukagira uti n'ubwiru ndabwanga waba uri mukuri ariko rero ubwiru ni ikintu kitameze nk'imigani ni ikintu kitameze nk'ibisigo ubwiru bufite umwihariko wabwo ku birebana n'amateka ntabwo bubeshye ntibushobora no kubeshya kuko ubwiru ni amategeko n'imigenzo umwami witwa kanaka agomba gukora kuki agomba kubikora kuko hari umwami wamubanjirije wari ufite iryo zina wakoze ibyo bintu bikagirira igihugu akamaro kubera iyo mpamvu abami bose bafite iryo zina bakaba bagomba kubikora ku by'amateka ubwiru ntibubeshya ntibuhimba ikindi kandi ku byerekeranye n'imyandikire n'imvugo by'ubwiru ntabwo ari nk'imigani ntabwo ari kimwe n'ibisigo ntabwo ari kimwe n'ibitekerezo mu migani umuntu wese
ashobora kugira icyo akuramo cyangwa kugira icyo ashyiramo. Umugani ushobora kugira n'amasura menshi. No mu bisigo birashoboka. No mu bitekerezo birashoboka. Ariko mu bwiru ntagihinduka. Umwiru uhinduye ubwiru ashobora guhanishwa n'igihano cy'urupfu. Cyane cyane abikoze yabigambiriye cyangwa agira ngo agire umwami ayobye. Ubwiru rero ntibuhimba, ubwiru ntibuhinduka. Hakaba hari imigenzo n'ibindi bintu abantu bajya gukorera aho Gihanga yabaye ruguru yo mu majyaruguru y'u Rwanda kubera ko ubwiru bubivuga. Atarahabaye ntabwo ubwiru bwabivuga. Ngicyo rero ikimenyetso gikomeye kibifatika mu mugani wa Gihanga. Ubu turangize iki kiganiro cya none tuvuga ku musezero wa Gihanga. Umusezero ni ukuvuga aho umwami yatabajwe, irimbi rye aho yashyinguwe. Aho Gihanga yatangiye abami be, uruhererekane rw'ibitekerezo ry'abiru n'abasizi rwemeza ko ari Inyamirembe ya Humure ho mu Mutara. Ntibazi aho yatangiye, aho yapfiriye, aho yaviriye n'umwuka ntawuhazi. Ariko umusezero we uri Nyamirembe ya Gashubi muri provinsi ya Rukoma. Ibyo ntibigirwaho impaka kuko ari ikintu kizwi na bene byo. Gihanga yaterekererwaga i Muhanga kuko ariho imerero ry'ubwami bwe. Agaterekererwa n'Inyamirembe aho ngaho kuko ariho imva ye iri. Nk'amaturo aturutse ibwami akagira abiru bayahajyana. Ikindi ahari abenshi batazi nuko mu misezero haba ibimenyetso bigaragaza neza aho umwami ari ndetse n'uruhande umutwe we wari werekejemo. Ariko rero bikamenywa gusa n'abiru bene byo, naho rubanda rutari muri ubwo bwiru rukahaca butazi ndetse ko n'icyo kimenyetso gihari. Kandi n'uwaba areba icyo kimenyetso atabwiwe indengero y'ayo marenga yacyo ntiyamenya ko hari icyo gisobanura. N'umwanya rero w'imva ya Gihanga abiru bari bawuzi, kuko ku ngoma zose bicaraga bareba ko ikimenyetso cya mbere gisaza bagashyira ikindi muri uwo mwanya. Ibi ngibi binyibutsa njya gusura imva ya Rudahigwa i Mwima wa Nyanza batarayubakira. Nari kumwe n'abantu benshi, twari tugeze kuri bane ariko twese turi abasore n'abana. Nibuka umusaza wari utuye aho ngaho mu nzu igomba kuba ishakaje n'ibihunda hafi y'imva ya Rudahigwa, ariko nabonaga kuba tuyisura ntacyo bimutwaye. Ariko hari ahantu nahagaze mbona umusaza bitamushimishije. Nta bisobanuro namusabye. Igihe twatemberaga ahandi hose nta kibazo nawe, ariko hari ahantu nahagaze mbona umusaza ahinduye isura. Ubwo rero
Bwana Gaspari n'abaduteze amatwi. Ubutaha tuzakomeza dusuzuma wenda ikibazo twagombye kuba twarahereyeho tugera tuti. Ubwo se padi ntabwo tubwiye umusaza wari uhagaze niho hari hari umutwe w'umwami se. Wariho wari umwavuze umutwe werekeza ku mutwe kuko niho arahagaze akarakara. Nabonye yijimye mu maso birashoboka. Ubutaha rero nagaraga nti tuzatangira twibaza ikibazo wenda twari kuba twarahereyeho tugera tuti Gihanga yabayeho rero ubwami bwe bwaheraga he bukagarukira he aho hose yari yarahigaruriye ate. Nsuzuma iki kibazo nibwo nabonye ko nta mirwano yabagaho igihugu cyari kinini abantu barigendera uko bashatse nta mirwano. Hanyuma rero tukazareba abakomotse kuri Gihanga n'umurage yabasigiye. Kuva kuri Gihanga kugera kuri Ruganzu wa mbere Bwimba bizadufata igihe. Ngomba kwemera nkagenda buhoro buhoro kuko mu bahungu ba Gihanga tuzahera kuri Kanyarwanda, hanyuma tureba abami bose bari hagati ya Kanyarwanda na Ruganzu wa mbere Bwimba, bamwe ari bo abandi atari bo abandi ari mbega turacyafite akazi. Nibyo, murakoze. Urakoze padiri kuba wabonetse ukongera kudusangiza aya mateka ngaho gutubwiye icyo uzavuga ubutaha. Reka rero mbararikire abamva radio Inkingi kugira ngo bazabe benshi kumva icyo kiganiro. Ngaho padiri rero urakoze ngaho wirirwe. Mwirirwe.